Nanga kamana ngo bababwire rero ahantu ugiye he amasaha. Abavandimwe b'Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abatuye mu mfuruka enye z'isi, nibutse neza ko mufite bashiki banjye babiri. Hari uwo bita Amasengesho Judith, aba mu Kinigi, niwe njyaniye bino bintu. Hari uwo bita Mariya Dusabe Tereza, utunze miliyari, we n'umukire, nta kindi bumuhe. Agacuma ke. Ntabwo biriya bintu bari kubireba, kaba. Yanyuze agacuma kiwe, ndakajyanye agacuma ke. Sinkajyanye. Akandi kandi kanjye ahubwo. Oya na. Kabana. Kabana, sizi ko nkunda man ko. Aka ni agacuma. Aka ni akanjye man. Urumva? Kama ubunyobwa ndashaka Akawe kubuzamura. kwari. Oya, ubunyobwa ndashaka kubuzamura, ngiye kubureba. Urazi kuva Tanzania. Mbujyaniye mushiki wanjye n'ubunyobwa. Ngo iki? Ndabumujyaniye. Umuvanye he kamana? Mujyaniye n'umuceri witwa basumati, urawubona. Ni ukuvuga ngo nditanze. Shaka uramukunda neza. Nditanze. Reka kamana nze ubwire wakize icyama. Nibutse yuko niyo njya kuva amaraso ndi mu bitaro, umwana wanjye Lidiya ntagakinsura, ariko wenda amaseje bazaza. Raida nyene Raida. Lidiya sitwaje. ntagakinsura mwana. Twaraje kamana ukabeshya nawe sitwaje. Tuvugana rero. Babwire rwose Abanyarwanda bakurikiye. Abanyarwandakazi. Shaka urukundo ugira rurare. Ubu tuvugana nibutse ko amaraso ya mama, amaraso ya data, bamwita Amasengesho Dite, yaje hano ejo bundi, baravuga ngo ni umugore we ngo narongoye, ngo ubundi kandi bari bazi ko ari mushiki wanjye, bari bazi ko ngo ari umugore narongoye. Yaraje arara hariya. Yaje iwanjye arara mu rugo, abyuka mu gitondo akora amasuku, aravuga ngo ni umugore ngo kamana ngo yarongoye, bamwita Amasengesho Judith. Judith. Ubu nditanze, ndigomwe. Ibibara niho ubujyana. Ndigomwe mana. Shaka baramukunda ni Ndigomwe ubwa ku mbere. izina ry'Imana, ubu babwita urukundo rudashira. Si urukundo rudashaka kamana ni byiza. Ndigomwe. Mushiki wawe aragukunda. Ntuzi ko nananutse? Sinananutse ibiro hafi 50. Ariko nemeye gufata ibintu nkabiha mushiki wanjye. Urabona uko umukunda ariko. Tuvugana Nuko ndagiye. umukunda ariko. Aka gacuma ndabizi ni akawe. Oya, dore n'izina rya papa wanjye, ari n'izina rya papa Akanjye. wanjye, ari n'izina rya sikaba singize. Akanjye kari kwa Gasuku. Kamana cyangwa mama kamana. Oya, Gasuku aza kwa Kamana ndabyemeye. Gasuku azaguhe agacuma kawe. Oya, ntabwo upfa guta ibintu, ndabibonye noneho kamana. Gasuku azaguha agacuma kawe. None se Gasuku ngiye Iri turaze. vide ryo tugiye kuri hano hepfo Ngiye rya Mikingi, abantu basigaye banamvanga, bongeye kongera kuva amaraso muri iyi minsi. Ugiye kongera kuva amaraso nyite None n'izo se nzoga urabona uri nari kunywa kunywa. Mitsingi? Ntuze kuri kuzinywa se uri kuzinywa? None se Urazigwa. Mitsingi ndi kuyinywa ni njye wayihaye? Ninde wayiguhaye se? Ujya Si wiyamana. bo abantu bati hano hepfo. None se niko wayiguha kandi urwaye? Akaba cyangwa ikintu ugiye gukora ntabwo bibaho. Umuceri, reba ubunyobwa. Nditanze. Kamana cyangwa ugiye kubugurisha. Ubu ura ninde? Cyangwa ugiye kubugurisha. Nangize ngo ni mu kiga, ntabwo ngiye kubigurisha. Ibi bintu. Ubunyobwa iyo uburiye Oya, gira ikintu ubwira uhita ugira iminota ni ukuvuga ngo ufite ibiro 30 ugira 80. Ubunyobwa urazi ko buturuka Nditanze. Tanzania. Nditanze, nditanze, ngiye kubera mushiki wanjye i Musanze. Kamana, gira ikintu ubwira Aho bita mu Abanyarwanda. Kinigi. Gira ikintu ubwira Abanyarwanda, abafana bawe. Abanyaburi, ikintu nababwira cyose, Banyarwanda muri kuri social media, mukaba muri kwa Muza TV na Kabananga TV, kwitanga. Araguhamagaye. Wasanga ari we. Zana mugufashe. Ndebera, wasanga ukora mu mufuka niwe. Reba ko handitseho Amasengesho. Dusabe. Mwitabe. Ni mushiki wanjye nawe, shyira muri haut-parleur. Mbwira. Allô, allô, ye, allô, ninde tuvugana? Ni mase ni Dusabe? Allô. Mariya Tereza Dusabe, rero wihangane kuko ndimo kukwanga muri iyi minsi. Mfashe ubunyobwa nazaniwe n'umugabo uvuye i Burayi muri Turukiya, bumwe urya ugahita ubyibuha iminota 20. Nzanye umuceri, byose mbigiraniye wita Amashengesho Judith, menye ko ari mushiki wanjye, ngiye kuba imfubyi yiwe. Ni ukuvuga ngo ni imfubyi we idafite umugabo, ngiye kujya mufasha azajya ngegera ugiye kubivuga ngo Amasengesho yagize inzara, muzaniye umuceri. Ndi muri gare, nawe nsanye agacuma kawe, si uva ufite utugambo nagutwariye agacuma, ndakazanye. Ni ukuvuga ngo bwira Amashengesho Judith duhuriye muri gare i Musanze, ntabwo ndi bujye mu Kinigi. Sindi bujye mu Kinigi, Amuza. Amuza TV. Yo. Sindi bujye mu Kinigi jyewe. Kubera iki se kamana? Bwira mushiki wanjye Dusabe duhurire i Musanze muri gare. Ubuse ntugiye kujya kamana ibintu Ndagiye. Ese kamana. Butuvane. Ese kamana ko turi inshuti wamayeho dukeya mwana. Na ibi ngiye bishyire mushiki wanjye mwana. Ese wamayeho dukeya kamana? Mbishyire mushiki wanjye. Ese ntabwo wamayeho dukeya? Ntabyo naguha. Kandi turi inshuti. Njye mbishyire mushiki wanjye. Kandi turi I inshuti. Musanze mu Kinigi niho ngiye. Banyita Kapiteni Isaac. Ubunyobwa urazi ko bugura nk'50,000. Ariko sha, ubunyobwa nanjye nditanze. Ubunyobwa ngiye guha. Kandi ejo buzaba uri kumbwira kandi nta n'ikintu namaye koko ubunyobwa. Ariko ega Dusaba aracyari ku murongo. Arabujyanye buzanye. Reba, Dusaba aracyari ku murongo. Dusabe aracyari ku murongo. Yavuyeho yakuba. Ngiye ahantu bita i Musanze mu Kinigi. Ngiye mu Kinigi, ibi biryo mbonye ntazabirya, ngiye kuba mushiki wanjye. Ariko sha, nanjye nditanze. Ibiryo koko, ubu bunyobwa ndabutanze koko. Ubu bunyobwa, Jeremy, uzi ko buriye? Wahita ubyibuha. Ubu bunyobwa urabuzi? Uriya mushiki wanjye ja. Ariko kamarenze ubwire. Ngiye Umva mu se. Kinigi. Oya, kamarenze ubwire, ntabwo ubugezayo, uri kubeshya, ntabwo ubigezayo. Oya, ndabigezayo. Urabuze. Cyangwa urabigurishiriza muri gare. Reba ubunyobwa, ngiye kubimuha byose bose. Ariko sha, nditanze. Ariko sha, mana yanjye, nuko nagiye mumba rwose. Ubu bunyobwa ndabutanze koko. Ubunyobwa wazanye ejo n'umuceri si bijyana. Nose wamaye ikiro, kamara ko turi inshuti, kubizi wambaye nk'ikiro kimwe. Oya, have, Wambabariye. have, have, have. Kare kaba turi Ngiye kubera inshuti. Ngiye kubera mwene mama sha. Ariko sha, ubunyobwa nanjye nditanze, nta naburyo koko. Nose wakuye 2 biro. Ah, sha, nditanze. Oya, urebe rero noneho. Oya, n'agacuma nakavanye i Musanze Oya, ni akawe. Agacuma ni akawe. Ni akajya Ariko agacuma. akawe Kari akandi inzira, gasigaye uzakaka Gasuku. Gasuku Media se, Gasuku. Jean, Tuzahurira he? nditanze, Jean, Reba, nditanze. oya, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, reba kamaranga ibintu akoze. Nditanze, Abishyire mushiki mana wiwe. yanjye. Kamara, mbarume ikiro mwana, mbarume ikiro kimwe basi. Nditanze we, n'umuceri wa sumate, ibintu ndabitanze nabiriyeho. None se? Hajya Imana yaravuze ngo niwiyanga ngo uzabura ubwenge, ubwo wakwisubira. Wakwisubiza, uricuza n'ubundi, uraza kwicuza n'ubundi numara kubita. Oya, have, amaraso yawe aba ari ayawe. Ndagiye. Kamara, Ngiye aho umbatse, bita umbatse. I Musanze. Ibweyeye, Ibweyeye. Nahita cyangwa kuba mu Bweyeye. Bweyeye. Radiyo Rwanda irabisubiza. Ntabwo bigusubiza kandi ubitanze. Ngiye mu Bweyeye cyangwa. Kamana, mbarume ikiro kimwe basi, sibyo, cy'ubunyobwa. Yego. Kamana, mbarume ikiro kimwe cy'ubunyobwa. Oya, Mwana, oya. ntabwo turi inshuti. Have. Ntuzanye Ubwo akanijana. Jeremy. Ejo nukubitwa ntuzanye akanijana. Ngo pete iri vide rimbikire. Iri vide rimbikire, turayabona baginga wepfo ntabwo barabyuka bivuye mu gitondo. Nimubikire bana, nimufatire kabisa, nimufatire mwana. Urakoze. Ababiri, umuhaye rimwe, nuza mwa kabiri. Hari indi vide nasize. Mubete. Wa mugabo, mfashe iki? Wese gufasha ishiya. Reka mufashe agacuma ngende. Nakabaranga nakwera. Sha, biravuna cyane. Reba ibintu nikoreye mwana. Uritanze. Sikamara bijyana. Nitanze. Aha ni ubwitange rwose. Ntaranabiryaho nanjye. Dore ino ntabwo ifunze ipantaro. Iki se? Ipantaro ntabwo ifunze. Ntabwo ifunze. Ntabwo ifunze, uretse gutakara se. Ipantaro ntabwo ifunze. Oya, terekaho ibintu neza, fresh. Yangigira we. Uragirisha nanga. Bayifunge ndetse rero uri kubibona wowe kandi ujya kujya muri gare gatebeza, ariko mba ndagukunda, ntugatume ugenda ugira. Reba nk'ibintu ujyanye akashaka amabatsi nkagatwara mwana, turi inshuti koko. Ibi ntabwo bifunze. Nusore, ipantaro yari ifunze, bari kugenda gatebeze neza. 80 yabaye ikibungo, yabaye ese muze ko warakara isi nawe urakara kubera iki? Nta mfura irakara.